Gana Action niba ushaka kwiga indimi. Gana Action ushaka kuba umusirimu. Gana Action. Muraho neza, muraho neza. Iyi ni Action College. Umubyeyi, nkaba ndi mwarimu Aime, nkaba nigisha amategeko y'umuhanda muri Action College. Nkunda kuvuga ngo turabakunda, ariko namwe murabizi, namwe murabizi. Tubafitiye byinshi bitandukanye, tubafitiye amasomo menshi atandukanye. Buri muntu wese ku byo yifuza kugeraho, ku byo yifuza kwiga, muri Action College nta kintu kidahari. Dusigaye dufite noneho n'ubwubatsi no gusudira. Waba ushaka kuba umwubatsi w'umwuga, umufundi w'umwuga, atari wa wundi uvuga ngo yagiye ku ndege, ngo byanze, ngo weho baguhamagara ngo hano ngwino ukemure ikibazo ki wize muri Action College, ni karibu. Abashaka kwiga indimi namwe rero tukazivuga, tukazidibuza, turahari ku bwanyu, indimi zose zirahari. Abantu bigeze kugira ikibazo bakarata ikizamini cya leta ntibabone diporome zabo, namwe turahari, dufite combinaison zose. Mwaza mukatugana, ibyo bita candidat libre, tukiga tugasoza umwaka, tugakora ikizamini, tukabona diporome, tugakomeza no muri kaminuza. Ni karibu. Dufite n'indi myuga itandukanye: guteka, gusuka, kudoda, mécanique n'indi myinshi itandukanye, icyo bita ububarista, gukora ikawa. Ni karibu namwe. Turi ku mashami atandukanye hano mu gihugu, aho dufite i Remera, aho dufite Kicukiro, aho dufite mu mujyi, aho muri CHIC, aho dufite i Nyabugogo, dufite mu ntara iburengerazuba i Rubavu, dufite mu majyaruguru i Musanze, dufite iburasirazuba i Kayonza n'i Rwamagana, dufite mu majyepfo i Muhanga. Aho hose Action College yarabegereye, namwe nimubegere. Iyo umuntu akwegereye nawe uramwegera, hanyuma mukaganira, mukarebera hamwe icyabafasha, icyabateza imbere. Ni ku bwanyu. Amategeko y'umuhanda rero natwe turahari nka mwarimu Aime, ikigo gifite n'abandi barimu batandukanye. Ni karibu. Uyu munsi rero tugiye kwiga amategeko y'umuhanda. Hari ibibazo ahangaha biza mu bizamini, ariko ntabwo ari umuntu w'ikizamini gusa cyangwa ushaka gukora ikizamini gusa. Nawe utwara ikinyabiziga, nawe ukoresha umuhanda, ukoresha inzira nyabagendwa, birakureba. Nubwo waba ufite perimi, nubwo waba ufite uruhushya rwo gutwara, ariko ibibazo uraza gusanga nawe hari ibyo wungukiyemo, uraza gusanga hari ibyo ukwiye gukurikiza. Urugero nk'aha ngaha tukibabona se, ubundi ntimuri kubona se feu rouge, ibimenyetso bimurika? Iyo utwaye ikinyabiziga hari ukuntu ujya ugera mu bimenyetso bimurika ugatangira gucanganyikirwa, ugatangira kubireba ukuntu nk'aho wagira ngo ni ubwa mbere ubonye ibimenyetso bimurika. Dufite itara ry'umutuku rivuga guhagarara, tukagira itara ry'umuhondo rivuga kwitegura guhagarara. Bivuze ngo itara ry'umuhondo iyo ryatse ugihinguka hariya hepfo, ukibona ryatse, ni nko kuguteguza ko ugomba kuzamuka witonze ku buryo uri buze kugera kuri wa murongo ugahagarara. Icyo gihe bivuze ko bagiye kugucanira umutuku ugahagarara. Hanyuma itara ry'icyatsi kibisi rero, mwamaze guhagarara, bakababwira ngo noneho umuhanda mwiza, mugire urugendo rwiza, mukomeze. Itara ry'icyatsi rivuga gutambuka. Icyo ni ikimenyetso kimurika, icyo twita feu rouge. Hari n'iy'abanyamaguru, nayo tuzayibereka cyangwa se mu ishuri tuzayiga ejo bundi, niryo somo rikurikiraho, iy'abanyamaguru. Namwe abanyamaguru, mu bintu byo kugenda ureba, ucungana n'imodoka yuko yaje cyangwa se ntiyaje, utazi impamvu, dufite ibimenyetso bituranga biba birimo umunyamaguru utambuka mu cyatsi, birimo umunyamaguru uhagaze mu mutuku. Nibyo natwe dukurikiza abanyamaguru. Hanyuma rero dutangiye ku kibazo cyacu cya mbere. Ikibazo cya mbere bari kutubwira ngo utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira. Utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru ngo biharirwa abanyamaguru mu bihe bikurikira. Ni ryari biharirwa abanyamaguru? Ubundi itegeko riratubwira ngo inzira zose zo ku ruhande rw'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru byahariwe abanyamaguru, ubundi byagenewe abanyamaguru, ngo keretse igihe hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Keretse igihe azaba ari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Bivuze ngo nitugenda tugasanga inzira iri ku ruhande rw'umuhanda harimo icyapa kirimo igare, bivuze ngo azaba ari inzira y'amagare. Nidusanga icyapa kirimo kuri iyo nzira iri ku ruhande rw'umuhanda harimo itungo cyangwa se harimo inyamaswa, ubwo azaba ari inzira y'inyamaswa. Igihe ibyo bimenyetso bidahari, ubwo izo nzira ni iz'abanyamaguru. Bivuze ngo rero wowe utwaye igare, wowe utwaye moto, wowe utwaye ikindi kinyabiziga, mu gihe nta bimenyetso urimo kubona ku nzira ziri ku ruhande rw'umuhanda. Ujye umenya ko izo nzira ari iz'abanyamaguru, ntukajye kubavogera ngo bateze ibibazo. Byumvikane neza ko iki kibazo gikenewe. Nawe uzakora ikizamini, ariko nawe wamaze kubona uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga, urumva ko kirakureba, kubera ko wari utabizi, wapfaga kugenda ukajya ubinjiramo, ugenda wenda kubagonga, wenda kubakandagira. Ntabwo ari byo. Inzira zo ku ruhande rw'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru byagenewe abanyamaguru, keretse igihe hazaba hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. None igisubizo cyacu ngo ni ikihe? Batubajije ngo utuyira turi ku mpande z'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru biharirwa abanyamaguru ryari? Bivuze ngo A, iyo hari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. B, iyo batatanye kandi bayobowe n'umwarimu. C, iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. D, ibisubizo byose ni ukuri. Ese dusubije kuri A twaba dushatse kuvuga iki? Kuko ikibazo cyatubwiye ngo utuyira turi ku ruhande rw'umuhanda n'inkengero zigiye hejuru ngo biharirwa ngo ni ryari biharirwa abanyamaguru. Dusubije ngo C, ngo niyo hari amategeko, bivuze ngo ayo mategeko yaba ahise agaragaza ko ari inzira z'abanyamaguru, kandi twe twabonye ko itegeko rivuga yuko ni inzira z'abanyamaguru keretse ahubwo hari amategeko yihariye. B, ngo iyo batatanye kandi bayobowe n'umwarimu, ntabwo nacyo ari cyo. C, iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Igisubizo ndumva cyaba ari C, ni igihe hatari amategeko. Iyo hatari amategeko, bivuze ngo nta kindi kimenyetso kirimo kubigaragaza, bivuze ngo ni iz'abanyamaguru rero, kuko twabonye yuko iyo hari ikindi kimenyetso gihari, aricyo twagumye gusubiza kuri A, ubwo byaba ari iz'icyo kimenyetso nyine, cyangwa se abagenewe icyo kimenyetso. Nimba ari igare, nimba ari inyamaswa, ubwo bizaba ari inzira y'inyamaswa cyangwa y'amagare, kuko icyo kimenyetso kirahari. Igihe kidahari, ubwo ni iz'abanyamaguru. Bivuze ngo igisubizo ni C, iyo hatari amategeko yihariye yerekanwa n'ibimenyetso. Icyo cyumvikanye. Wewe utwara ibinyabiziga, cyangwa se wowe umuyobozi usanzwe uyobora, cyangwa ufite uruhushya rwo gutwara, wumvishe ko iki kibazo kirakureba, kuko utazakora ikizamini, kuko utagomba kuvogera abanyamaguru. Ariko nawe uzakora ikizamini, wumvishe igisubizo uzatanga niba kikubaza. Ikibazo cya kabiri ngo ugeze ahari inzira y'abanyamaguru barindiriye kwambuka, ntibatangiye kwambuka, wakora iki? Mujye musoma neza ibibazo. Hari ukuntu usoma ikibazo nabi ukacyumva nabi. Ngo ugeze ahari inzira y'abanyamaguru barindiriye kwambuka, ariko ngo ntibatangiye kwambuka, bivuze ngo barahagaze. Impamvu batatangiye kwambuka, bashobora kuba bafite ubwoba bw'uko wabagonga wowe utwaye ikinyabiziga, bashobora kuba bagize ikibazo cy'uko wenda batinye ibinyabiziga biri aho ngaho. Bivuze ngo igisabwa ni iki rero? Icyo tugomba gukora ni iki? Ngo A, kuvuza ihoni. Ese nituvuza ihoni birabafasha iki? Ndumva ntacyo byafasha abanyamaguru, ntabwo bavugiza amahoni igihe bahagaze ku ruhande rw'umuhanda. B, kwihangana ugategereza. C, gukomeza. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo ugeze hari inzira y'abanyamaguru rero, bakubwiye ngo barindiriye kwambuka. Impamvu barindiriye kwambuka, bategereje yuko twebwe dutwaye ibinyabiziga tubaha uburenganzira, duhagarara tugategereza bakabanza bagatambuka. Bivuze ngo igisubizo rero ni B. Ubwo byumvikanye neza yuko wowe ukora ikizamini cyangwa utegereje ikizamini, igisubizo wakibonye ko ari B. Ariko nawe utwaye ikinyabiziga, wowe muyobozi, turakwinginze, gera imbere y'aho abanyamaguru bambukira, ihangane utegereje, kuko bababonye ko bahagaze iruhande rw'umuhanda bategereje kwambuka, ariko ntibaratangira kwambuka kuko bagutinye. Hagarara, ihangane, utegereze babanze bambuke, tubahe inzira kugira ngo tudateza umutekano muke, tutabagonga tugateza impanuka. Dutwara ibinyabiziga kandi dusigasira n'amagara yacu. Turi kugendana neza? Igisubizo rero cyaba ari B. Hanyuma tukajya ku kibazo cya gatatu. Ikibazo cya gatatu cyo kirareba cyane cyane abantu bakora ibizamini, ariko natwe dutwara mu muhanda n'ubundi biratureba, kuko hari ukuntu dukeneye kumenya ngo kiriya ni iki. Batubajije ngo iyo rumoroki ziziritse ku binyamitende, ziziritse kuri velomoteri n'amapikipiki, bidafite akanyabiziga ko ku ruhande, uretse ikinyamitende na velomoteri bidafite umuyobozi, ngo iyo uburumbarare bwayo cyangwa bw'ibyo byikoreye bituma itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara, ngo igihe bitagishoboka kubona neza muri metero 200, bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Ngo iyo rumoroki ziziritse ku binyamitende, zikaba ziziritse kuri velomoteri, zikaba ziziritse ku mapikipiki, ngo bidafite akanyabiziga ko ku ruhande. Ejo bundi muza kwiga isomo rizakurikiraho, tuzaba dufite nanone kumenya ibinyabiziga bifite akanyabiziga ku ruhande ni akahe, ubundi kameze gute, ku kanyabiziga ko ku ruhande ni agake. Na rumoroki. Rumoroki yo turayizi, nigeze no kuyibabwira. Subira inyuma wowe utari wayireba, uze kureba muri video iherutse, uraza gusanga ahantu kubwiye rumoroki aho itandukaniye n'icyo bita makuzungu. Rumoroki ni ikinyabiziga cyagenewe gukururwa n'ikindi kinyabiziga gikururwa n'ikindi cyagenewe. Utazafata ivatiri yapfuye wayikuruza ikamyo ngo ivatiri ngo yabaye rumoroki. Oya, rumoroki ni ikinyabiziga cyagenewe gukururwa n'ikindi. Ngiyo rumoroki rero ikuruwe n'igare, ikaba ikuruwe na velomoteri, ikaba ikuruwe n'ipikipiki, bidafite akanyabiziga ku ruhande, ngo noneho ubugari bw'iyo rumoroki bukaba budatuma ubugari iryo tara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara. Ubwo ni itara ndanganyuma, n'amatara nayo tuzayiga. Ngo bizagenda gute? Bigaragazwa n'iki? Ngo ni igihe cya nijoro, ngo iyo bidashobora kubona neza muri metero 200, ngo bigomba kuba, ngo bigomba kugaragazwa ku buryo bukurikira. Ni ukuvuga ngo ni iki kigiye kugaragazwa rero? Ni iyo rumoroki igiye gushyirwaho ikimenyetso kiyiranga, kuko yakuruwe n'igare, ikururwa na velomoteri, ikururwa n'ipikipiki, bidafite akanyabiziga ku ruhande, kandi iyo rumoroki ubugari bwayo cyangwa ubugari bw'ibyo yikoreye byatumye itara ry'ikinyabiziga, itara rya velomoteri, itara ry'ipikipiki cyangwa ry'igare ritagaragara. Inyuma rero icyo gihe kuri rumoroki niho tuzasanga hari itara ridatukura. Ubundi amatara ndanganyuma agomba kuba ari umutuku, ariko icyo gihe itara iyo turishyize kuri rumoroki yakuruwe n'ikinyamitende, ni igare ikuruwe na velomoteri cyangwa se n'amapikipiki bidafite akanyabiziga ku ruhande, icyo gihe inyuma kuri rumoroki dushyiraho itara ryera cyangwa itara ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije. Nicyo gihe gusa tubona itara ritari umutuku inyuma kuri rumoroki. Bivuze ngo rero weho umuyobozi, nuba utwaye ikinyabiziga ukabona imbere yawe ikinyabiziga kikuri imbere cyagusize ugiye gushyikira kiri kurangwa n'itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije, uzamenye ko ari rumoroki ikuruwe n'igare cyangwa rumoroki ikuruwe n'ipikipiki cyangwa se rumoroki ikuruwe na velomoteri bidafite akanyabiziga ko ku ruhande. Twebwe hariya tuzakora ikizamini, ubwo igisubizo ni ikihe? Urabona igisubizo cyaba ari ikihe? Uzakora ikizamini, batubwiye ngo ese n'itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri inyuma kuri rumoroki? B, ni itara ry'icyatsi cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rishije riri kuri rumoroki inyuma. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri cyangwa nta cy'ukuri kirimo? Ukurikije uko isomo nari kwigishije, twavuze yuko iyo rumoroki ikuruwe n'igare, ikaba ikuruwe na velomoteri, ikaba ikuruwe n'ipikipiki bidafite akanyabiziga ku ruhande, icyo gihe inyuma kuri rumoroki, kuko rumoroki yatumye itara ry'igare, itara rya velomoteri, itara ry'ipikipiki ritagaragara ry'inyuma, icyo gihe noneho inyuma kuri rumoroki twimurirayo cyangwa se hashyirwaho itara ry'umweru cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije. Bivuze ngo igisubizo cyacu cyaba ari A. Igisubizo ni A, ni itara ryera cyangwa ry'umuhondo cyangwa risa n'icunga rihishije. Nongere nkwibutse ngo nicyo gihe gusa tubona itara ndanganyuma ridatukura, ni igihe rumoroki ikuruwe n'igare, ni igihe ikuruwe na velomoteri, ni igihe ikuruwe n'ipikipiki bidafite akanyabiziga ko ku ruhande, iyo rumoroki ikaba yatumye itara ry'ikinyabiziga gikurura ritagaragara. Icyo kiri kumvikana. Ari twebwe dutwara ibinyabiziga twamaze kumenya noneho ikizatumenyesha kiriya kinyabiziga dukurikiye icyo ari cyo. Ubwo n'igihe nijoro ngo bidashoboka kubona neza muri metero 200, kuko ku manywa ho tuba tubibona neza, ariko nijoro iyo hatagaragara dukeneye kugira amatara aranga ibinyabiziga bituri imbere kugira ngo tumenye ko bihari, tumenye n'ibyo ari byo, tumenye n'uko bingana. Yes, icyo ni ikibazo cya gatatu. Tugiye ku kibazo cya kane, nabwo kiratureba twebwe dutwara ibinyabiziga tugenda mu nzira nyabagendwa, kiratureba twebwe tugiye gukora ibizamini bya provisoire. Batubwiye ngo gutinda gutanga ibimenyetso ku muyobozi w'ikinyabiziga ni gute bibangamira abandi bakoresha umuhanda? Gutinda gutanga ibimenyetso. Ibimenyetso aha ngaha ni ibimenyetso byerekana aho ushaka kwerekeza, ni ibimenyetso byerekana ko ugiye guhagarara, ni ibimenyetso bitandukanye nyine bikoreshwa mu nzira nyabagendwa. Gutinda kubitanga bibangamira iki ku bandi bakoresha umuhanda cyangwa se bakoresha inzira nyabagendwa? Ubundi umuyobozi wese ushaka kwerekana ko agiye gukatira iburyo cyangwa agiye gukatira ibumoso agomba kubigaragaza, agomba kubyerekanisha amatara ndangacyerekezo. Iyo ntayo afite cyangwa se atari gukora, abyerekanisha akaboko, kwerekana ko ugiye gukatira iburyo cyangwa ugiye gukatira ibumoso. Uko kubyerekana rero ugomba kubikora nibura ukiri muri ntera ya metero 50, hakiri kare, mbere yo kugera ahandi ubuze gukatira hasigaye metero 50 nibura, ugomba kuba umaze gucana amatara ndanga cyerekezo. Iyo utinze rero, nicyo kibazo batubajije, iyo utinze kubikora, iyo utinze gutanga ibyo bimenyetso, ngo bibangamira iki ku bandi bakoresha umuhanda? Impamvu bibabangamira ni uko batabona umwanya uhagije wo gushyira mu bikorwa icyo waberetse. Bivuze ngo nimba utanyeretse ko uri buze gukatira iburyo, ugatinda kubinyereka, biri buze kumbangamira, kuko nshobora kwisanga nkase n'ahandi nawe ashaka gukatira, tukahahurira tukagongana. Niyo mpamvu rero tugomba gutanga ibimenyetso hakiri kare, kugira ngo abo tugiye kubiha cyangwa se abo twabihaye babone umwanya uhagije wo gushyira mu bikorwa icyo twaberetse. None igisubizo rero ni ikihe? Nyuma y'uko tumaze kubona ko weho utwara ikinyabiziga, cyangwa se wowe utwara, cyangwa se wowe umuyobozi mu muhanda, mu nzira nyabagendwa, wamaze kumenya icyo ugomba gukora, ni ukubitanga ibimenyetso hakiri kare kugira ngo babone umwanya uhagije wo gushyira mu bikorwa icyo waberetse, babone umwanya uhagije wo kuguha inzira, babone umwanya uhagije wo gutambuka, cyangwa se bamenye yuko bagomba guhagarara ugatambuka, kuko wabasabye gutambuka cyangwa se wasabye ko baguha inzira. Hanyuma twebwe tuzakora ikizamini rero, wowe uzakora ikizamini cya provisoire, igisubizo ni ikihe? Igisubizo ese: A, ngo bigira ingaruka gusa ku baturuka mu kindi cyerekezo. Oya. B, bishobora gutuma batabona igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa icyo umenyesheje cyangwa se abamenyesheje. C, baba bafite igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa ibyo bamenyeshejwe. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo cyangwa kiri aho ngaho. Twavuze ngo nutinda gutanga ikimenyetso, bizatuma batabona umwanya uhagije kugira ngo bashyire mu bikorwa ibyo babamenyesheje. Bizatuma batabona umwanya uhagije wo kuguha inzira. Bivuze ngo igisubizo rero cyaba ari B, bishobora gutuma batabona igihe gihagije cyo gushyira mu bikorwa icyo amenyeshejwe. Uwo muyobozi nyine agomba kubona umwanya uhagije, ugomba kumuha umwanya uhagije kugira ngo amenye ko ari buze gushyira mu bikorwa ibyo wamubwiye. Nimba ukatira iburyo, ukabimubwira hakiri kare, hakiri mu ntera nibura ngo metero 50, kandi ugomba kubikora ugabanyije umuvuduko, ugashyiramo intera cyangwa ugashyiramo umwanya. Yes, ibyo ni ibibazo bine bitureba twebwe dutwaye ibinyabiziga, bitureba twebwe tugiye gukorera impushya. Tuzabisanga mu kizamini. Ayo ni amanota 4 nibura. Hanyuma n'andi nayo turayashyiraho ejo ku zindi video, mudukurikire, turayashyiraho ayandi mu ishuri. Weho watugannye cyangwa se ugiye kutugana, turakwitaho, turagufasha, turagushyira ku rwego rw'umushoferi w'umwuga. Hanyuma rero nabashimira kuko mudukunda, natwe turabakunda. Action College ibifuriza ibyiza byinshi, ibifuriza kugera ku nzozi zanyu, ibifuriza kubona buri kimwe mwifuza no kugera ku ntego n'ibyo mwiyemeje kugeraho. Ni karibu rero ku mashami yacu atandukanye, na nimero ziriho aho ngaho murazibona. Muduhamagare tubafashe, muduhamagare mumenye uko tugiye gufatanya gukomeza urugendo rw'intego zacu, tukagera aho twiyemeje kugera, umwaka ugasoza. Umwaka ugomba gusoza dufite uruhushya, umwaka ugomba gusoza nzi ururimi, njya muri supermarket nkavuga Icyongereza, nkavuga Igishinwa, Abashinwa tukajya kubareba ariya abacururiza ama supermarket yabo harimo ibintu byinshi. Ukagenda uvuga Igishinwa, Ikidage, Icyesipanyol, Igitaliyani. Hanyuma umwaka ugomba gushira uzi guteka. Ibyo guteka, ugateka ibintu ku buryo abantu bagusura bugacya bajya begura mituweli, bakajya kwa muganga. Ntabwo ibyo ngibyo bikigezweho. Ngwino twige guteka, hanyuma utekere abashyitsi bagusuye, batahe bavuga bati: "Uyu muntu kabisa ntabwo kumusura ari ikosa." Nanjye ni munsura muzasanga nzi guteka. Ni karibu rero, turabakunda muri Action College. Gana Action niba ushaka kwiga indimi, gana Action. Ushaka kuba umuseremu, gana Action.